Bashyiramo iriya mbwa yagiye muri Amerika, iranze bakayimwaka. Bari abazungu babonye ari kwimanika, bakayimwaka cyangwa bakanamushyiramo iriya mbwa. Yagiye muri Amerika, iranze bakayimwaka. Bari abazungu babonye ari kwimanika, bakayimwaka cyangwa bakanamushyiramo iriya mbwa. Iranze bakayimwaka. Bari abazungu babonye ari kwimanika, bakayimwaka cyangwa bakanamushyiramo iriya mbwa. Yabeshya ngo nta mafaranga afite. Yeah. Ntabwo ama voice note nayakina ngo muyavemo. Ndabona mbonye akantu ko kugrinyota. Hey! Ooh! Hey! Hey! Amerika si americano, ntabwo ari African tea. Alors, hey. Hey. Ah. Ndazibuka, ndanazizirikana cyane. Iyo utazibutse ngo uzihe agaciro, ni njyewe uzibuka se? Désolé, you guys. Njyewe sinshobora kwifuriza umuntu ikibi, ariko iyo ushaka hey, hey! Allo, jewe Jihadi, kushyira mu kanwa umbaza ubusa, umbwira ubusa, ngo uje kwisobanura ngo icyatumye uva muri Amerika. Ubusa wayivuyemo usetsera? Ntago wari usetse nyabo, ntago wari usetse. Tuza, sit down, utuze mu gihugu, utuze utekane. Dufite igihugu cyiza gikunda Abanyarwanda, mva n'inshuti z'u Rwanda. Ureke kuzana iterabwoba mu bantu no kuzana gushyira mu majwi unuka. No, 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 ntibikunda, ntibivamo. Kuva ku wa mbere kugera ku cyumweru, buri muntu aba ari guhiga ubuzima bwe muri Kigali. Jyewe rero, iyo ushaka kuza kunyita, ntabwo ndi wa muntu uvuga ngo ndamuvuga uyu munsi ngo oya. Ushyira mu kanwa kawe ngira gute? Dufite igihugu kigendera ku mategeko. Uribuka ukuntu wantukaga ku ma live ngo iyi shitani? Waranutse ngo ndi shitani, byose urabyibuka, ngo iyi shitani, ngo ibiki n'ibiki, ngo nishyure. Wishyuririra inzu nkande kweri? Mu by'ukuri koko, mu by'ukuri koko, ngo Jihadi ngo uri he? Ah, ah, no, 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 no. Ngo Shadibu, ngo na Jihadi, ngo na Kadete, ngo bara nimba se utarazize na biriya bividewo, ibyo wazize urabizi, ukuri urakuzi, wikwiza. Nimba utarazize video ngo nari ndi muri immigration se habayo hotel? Of course wari ufungiyeyo, ntabwo wari uri muri audit, muri immigration yo muri Amerika, ntabwo wari muri audit, no. No, nimba igihe cyari nimba na Amerika nayo, Amerika ni Burayi, Aziya na Oceania ni ibiducumbikire, ariko ntitwibagirwe ko turi abana b'u Rwanda. Hello? Ngo nijye washatse kuza mu Rwanda? Ntabwo ari wowe, ni immigration yari igufite nyine. Yabonye ubu nta bwenegihugu wari ufite muri South Africa, ntabwo wari ufite ibiki, yagombaga kukuzana aho uvukira nyine. Siho waje se nyine? Urakaza neza mu Rwanda, urakaza neza iwacu, urakaza neza. Aho gepfe tuzapfa. Nakabonye chérie Vanessa, umva ndagira inyota koko. Thank you so much sha. Urumva kumbwira ngo no, nakoze ibiganiro kuri GB Rwanda. Muzabaze umuntu witwa Big Man, igihe cyose akaza akambwira ati: "Jiha, uyu muvandimwe ko mwabanye, tubizi muri inshuti, murapfa iki kwe?" Muzamubaze muti: "Jihadi, mu kiganiro cyawe yigeze atukana, atuka Eric?" Oya. Njyewe Jihadi na Shadibu na Kadeti ntabwo turi abana ba Biden ku buryo dushobora kumubwira ngo twirukanire uyu muntu. Narasi ubundi kuvuga Abanyarwanda, njyewe rero muranasetsa iyo rero no kwisobanura kwanyu. Ngo amafoto, njyewe amafoto nagiye kubona mbona nguyeho ngo Jihadi biki n'ibiki. Njyewe mvuga ibyo, ah, no amafoto nimba mwifashe amavideo, ese nimba utaranazize ayo mafoto n'amavideo, ko wagiye mu rubanza ukaburana, ukanasaba imbabazi nk'uko wabivuze, wagarukiye iki mu Rwanda? Babonye utagomba nyine gutura muri Amerika. Yego, nimba atari ngombwa, igumire mu Rwanda witurize, kandi nta nubwo wemerewe gusubirayo. Indi usangira aha data, jyewe Jihadi, allo, oya, nimureke izo depression mufite, nimuze mushake amazu mubemo, mugure mubemo. Njyewe ndi kwishakira ubuzima muri Kigali. Ego rata, nimundemere City Boy. City Boy ajya ndemera uyu nguyu. Ni ukuri, nimutuze. Kubaho ni ukubana. Habana abashaka n'umwana w'Umunyarwanda, nzaca n'ahandi, imihora ni myinshi. Jewe Jihadi akuzi ko musetsa. Muzabaze umuntu witwa Big Man kuri GB Rwanda nimba narigeze mutuka. Iyo myaka 5 nishira nyine azasubireyo, si uburenganzira bwe se? Nashaka azajye no mu ijuru, nta kibazo. Ariko uko biri kose, umva, njye nkunda iyi si ni ishuri. Buriya nimba hari amashuri abaho mu buzima, ni iyi si ni ukuza nyine hano nka kubo sinuze mushaka. Ngo njye na Shadiba azaturega. Njye na Shadiba se ni twebwe twagutuje muri Amerika? Natwe twakubwiye ngo uveyo? Nitwe twakugira inama se yo kuvayo? Reka reka, iyi myaka 5 nishira, nashaka hashira umwe usubireyo, ni uburenganzira bwawe. Twese twakugize dute? Ukaza ugatuka umuntu gusa ngo mvayo, ko yakwihorera. Hey! Nkeneye kongera kubona amafoto yo muri Serena. Wavuye muri Serena ejo. Tuza, Kigali ni nziza. Ubwo nyine turaje tujye duhurira kwa Nyiranuma ku bimene. Ndakigurira ibimene kwa Nyiranuma bya 50. Ubu byaranahenze, barabyurije. Ibimene hamwe ujya gukata urunyanya ugashiduka watetse agatumbwe cyangwa akabuto, urunyanya rwose rwarame. Ayi. Hey! Ah! Umva, nimureke nigendere. Mu kanya duhuriye kuri space, turaba turi kumwe na Godfather na Shadibu. Ako kantu ni uguhurira ku bimeneja. Allo. Hey! Nkunda igihe. Igihe gisobanura byinshi. Ubundi Umunyarwanda uzamutega ijambo. Hey. Allo, hano hari abantu ngewe muvuga kwihenura, ninjye byose wabikoze se? Mwe Abanyarwanda mwe, ayo mavidewo ye ntayo nzi. Byangezeho nk'uko byageze ku bandi, ntabyo yampaye. Iyi mihanda, hey! Ikimene cyarahenze bebe, umufuka w'umuceri ugeze ku 50,000.